Yeah, uzajomenya kumuhande tumuhate. Nora. Aruko mwonje mwana karawe. Komba kumuka muhata. Kuberako ari umugore wawe. Yeah, turagushimiye cyane noneho urutse kugira ngo niwe wabigenza. Otetereje jambo ibangana sha ukubwira igihe cyose uzajuba ugiye guha umugabo wawe uzajya umufata mu gihumbi nyuzu kiganda hejuru mufate mu gihumbi kuba ari ukugira ngo ibyo ugiye kumuha bitaza kumutesa waba he amashyi mwoka byarama norora data nawe atuye umunsi niwo nari ndindiriye kugira ngo nze kubona twembe baduhanze amaso nk'aho batubonye bwa mbere kandi koko niko biri ngaho nyemerera urutse kandi wagira amahirwe kugira ngo ifoto zacu zizabashe kuba nziza urutse kandi ngira ngo hari ibyo kurya biteretse imbere y'amaso yanyu kandi ubwo mubigenze gutya kugira ngo mutange urushya ku mbaga nyamwinshi kugira ngo natwe tuze kubikora gutyo ururuka uterere kugira ngo ubikore neza witonze maze uze kumushimira umugore tumugore mwiza vedatati njya kuguhitamo nabonaga nta wundi wanterekera amata ngo ndyohere fati niyo mpamvu uraza kongera kandi kugira ngo fati niyo mpamvu naguhisemo kugira ngo tuzabyarana abana njye nawe oliva kandi ati nanjye njya kuguhitamo nabonaga nta wundi wambera umugabo uretse wowe fati niyo mpamvu ngushimiye kandi nkagushimira mu ruhame ndahe